Umukobwa ayibonye akayigenda imbere wangeri. Ngaho barushe barushe. Uruko nkubonye mpita njugumira kuri nawe gusa. Atubiyalalala, atubiyalala. Mo gake aha. Ese umuntu utazi kuvugira inka, umuntu utazi kwahirira inka, umuntu utazi kuvugira, ubundi yamenya yera azi gutunga inka cyangwa azi kuyuhira? Umva rero mbana, icyo nshaka mbasaba, nifuza, nshaka kujya mpemba numva nanjye nishimye, nkabakorera ibintu nishimye. Njye nsanga inka yanjye isukuye, nsange yariye yahaze. Nintabona ibondo rigera iriye, ntacyo mpanga nawe. Nubwo atari abanjye rwose, na bose ko ari njye yahaye akazi, Bose ko ari njye ubakoresha. Ubu wavuga ko bari ubu bayuhiye ra? Ubu bayuhiye? Ubu bayuhiye koko, batambeshye, ubu bayuhiye? Nifite ikintu najya ni icyo gushyinguramo, wambwira ko bayuhiye? Ruhuru. Bose. Wambwira yuko ko izina nka mwazigaburiye? Izi nka twazigaburiye, bose. Ntabwo mwazigaburiye. Twazigaburiye. Ikimenyetso ko mwazigaburiye kiki? Bose, reba uri Ubwatsi bwo kurarira buri he? Bose, dore ngubu. Buri he? Ngubu. Yego, sinjye bose mwinanyita bose. Yeah. Bose wanyu arahari, gusa njyewe icyo nshinzwe ni ukubakoresha, sibyo? Sibyo? Nibyo. Nshatse nanavuga bakagukata, sibyo? Kubera iki? Hmm? Kubera iki wavuga? Kubera utagaburiye ino nka yuhiwe. Yuhiye. Inka twayuhiye. Twanayihaye n'umunyu. Umunyu njyana unavana no kuwugura kuri butike. We wica mu ijambo, urumva? Umunyu Wica mu ijambo. wanawuhaye inka yawe uriye. Tuza nkubaze. None uyihaye. Tuza nkubaze, tuza nkubaze, tuza nkubaze. Mbaza. Ujya kuyuhira, ko isafuriya yari iri mu cyikoni yo kuhiriramo, wayikuyemo ute? Wayigejeje hano gute, ko amazi nasizemo ko ariyo nasanzemo wavomye ayahe Oya. mazi? Bose, njyewe nawe navuye kuvoma mu kabande ahantu bita Nyiranyiramuhanika. Kuva Nyiramuhanika. Nagiye nsanga barimo bararwana, baramanika mu giti. Nanjye n'umwanya noneho birangije mbonye batangiye kumanika mu giti, mba nciye mu maguru y'umusore, mba ndavomye, nzana ijerekani imwe, nyuhira inka, iramusigaza mariya. Hanyuma weho wiriwe he? Njye niriwe nahirira inka. Wahirira inka? Wahirira inka weho? Ubwatsi wahe ni ubuhe? Dore ngubu. None se ko uno mufuka mu gitondo nawe nawuhataye, iki gice kikaba cyari gihari, ari njye wavuye kugenda hano ruguru aho biriwe bakura imijumbajumba y'ibijumba, wewe ubu bwatsi wahiye ubuhe? Uri umukonyine? Ndi umukonyine. Ese uzi kuvugira inka? Nzi kubivugiramo gake. Mo gake aha. Ese umuntu utazi kuvugira inka, umuntu utazi kwahirira inka, umuntu utazi kuvugira, ubundi yamenya yera azi gutunga inka cyangwa azi kuyuhira? Hmm? Vugira inka numve, niko sha, vugira inka numve, vugira inka numve. Yanjye ni imararungu, ikama amata igasigariza umushumba. Umukobwa ayibonye akayigenda imbere wangeri. Niwe mushumba nashakaga, Ndaza kubwira bose akongeze. Ibi nibyo nashakaga sha. Naho weho, Njyewe si Wewe. ikibazo njyewe. Wewe uzi kuragira? Ndabizi. Uzi kuragira? Uzi kuvugira inka? Ndabizi. Warusha uyu? Namurusha. Ngaho barusha barusha. Uruko nkubonye mpita njugumira kuri nawe gusa. Atubiyalalala, atubiyalala. Uruko nkubonye mpita njugumira kuri nawe gusa. Rugumira, rugumira. Bose, nako ngakoze. Aya ni amahano di. Ese wewe icyo ni ikivugiro cy'inka wavuze ko kutambeshye? Ikivugiro cy'inka. Oya, cyo ntabwo ari icyivugo cye. Ese uri umukonyine cyangwa uri umunyabiryogo? Hmm? Ndi umukonyine. Oya, wewe uri w'i Kigali mu Biryogo, we ntabwo uri umukonyine. Ikivugiro cy'inka kimera gutyo, ese wumvishe umuhanzi uvugira ikivugiro cy'inka kimeze gutyo kibaho? Eh? Naramwumvisha uwo bita Sekaryongo. Sekaryongo avugira inka mu indirimbo y'isi yigwa. Indirimbo ntabwo ari iy'isi, ni iy'inka we. N'iy'inka. We kura ibikoma mu mutwe, urumva? Ibikoma Cyangwa se umbwire mabuja kwirukana. Ibikoma se ko binywa biba mu mutwe? Eh, umpinduye zezenge se? Umpinduye zezenge? Ay, Eh, we. umpinduye Ariko bose zezenge? urimo uramana we mu Oya, cyayi. umpinduye zezenge, vuga ngo nimba umpinduye zezenge, Uri Oya, zezenge. kura ibikoma mu Uri mutwe, kura ibikoma mu Bose mutwe. ntabwo ibikoma bajya baba mu mutwe. Ngaho utankoraho, sibyo? Utankoraho. Utankoraho nkabivuga bakakwirukana, utikura amata mu kanwa. Genda ubivuge. Nta yewe, ndaza kukurega we, ndaza kukurega nutikura ibikoma mu mutwe. Ndakuregera mabuja kwirukane. Wewe, we ntabwo uzi igishumba, we ntabwo uzi igishumba. Urumva? Ko muri kunsiganira inka Aha nari nabivuze ko mabuja agiye Murasiganira kuza. inka buryo Wasanga ki? n'ibyo twavugaga yabyumvishe. Mabuja, mwisobanure, dore inka niyariye. Mwisobanure, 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 mwisobanure. Mabuja rero, dore ibi bintu biriwemo. Dore uyu ngo yiriwe ruguru ahangaha mu mipira. Uyu we sinakubwira, ni ikibunga cyabuhariwe. Inka yanjye yanyoye amazi meza, yariye ubwatsi, yariye yahaze. Nanjye sumbaze, nanjye usanze ari byo nababazaga. Dore nari mva ya ruguru kwenda gutira akagare ko kujya kwenda amazi yo guteka. Dore nsanze rero bicaye ahangaha, si byatimaje, sinakubwira, Ibintu barimo nanjye simbizi rwose, sinzi nimba ari abashumba. Koze uyu nguyu we nta kibazo da, wazi no kuvugira inka uko bikwiye. Warambwiye ngo musakire abakonyine b'abashumba cya. Uyu we ni umushumba, ariko iki cyo ni icyo mu Biryogo. Ibyivugo byacu ni za ndirimbo z'abahanzi ngo ni jugumira, jugumira, jugumira. Mana, sinzi, sinzi. Umva rero mvana, icyo nshaka mbasaba, nifuza, nshaka kujya mpemba numva nanjye nishimye, nkabakorera ibintu nishimye. Njye nsanga inka yanjye isukuye, nsange yariye yahaze. Nintabona ibondo rigera iriye, ntacyo mpanga nawe. Ubwo mwisubireho mukora ibishoboka. Sibyo mba navuze, sibyo mba navuze. Nanjye ndaza kubayoborosha inkoni, reka nze nkwereke. Nanjye ndaza kubayoborosha, wumvishe? Ariko We njyewe ntacyo utwaye sha, we njyewe ntacyo utwaye. ntacyo. Wowe uri umugabo, wowe uri umugabo. Mugaburire inka. Ibyawe ndaza we kubisubiramo, ariko mugaburire inka. Ningaruka njye nsanga inka yanjye imeze neza. Ibyawe tuzabisubiramo. Mabuja, nanjye ugomba kumpikira. Wabyumvishe? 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 Ntabyo numvise. Ndaza kuba i Ntabyo numvise. Itonda, itonde na itonde. Ejo nutagakora neza, umva, biraza gusubirwamo, uzabibona. Azanasanga nakwirukanye cyangwa asange nakwishe, nakunaze muri wese, uzaba ureba. Wowe ugomeza wicisha inka yacu inzara, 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 inzara. Reka njye kwigaburira inka, reka njye kwigaburira inka, ibindi biveho. Uributse, siko bimeze? Uributse, uributse. Gabura icyo nkaho kiragabura ubwo cyayo uko gisa. Noneho se twajyanye kubwahira? Genda gikera we. Twajyanye kubwahira da. Ceceka, ceceka, ceceka! Uri uw'umunwa, wowe ugizwe n'umunwa. Amazi yanyweye se wayavomye? Kirata kambanze nkubaze ko yakinnye imipira ataha bamuhaye angahe? Nayo ni ukugenda akamuvuna gusa, ubundi akitanga. Ejo agataka ngo nitumuvuze, siko bimeze? Mama akirirwa asohora amafaranga, asohora amafaranga, asohora amafaranga, ngo aravura ingegera. Ingegera, wowe uri ingegera. Njyewe ntabwo ndi ingegera. Uri Njyewe ingegera, ndi waba umukozi. witonze, Njyewe ndi witonze. umukozi. Wowe nta nubwo urahageze igihe cyo kundusha imbaraga. We, urumva? Urumva? Ndabyumva. Tunyumvira, urumva? Wapi. Urumva? Ntabwo mwumviye noneho. Tuze, ejo nzakwereka. Shaho uzi kuvugira inka neza. Si uri umukonyine bya nyabyo? Ngende umukonyine. Bya nyabyo. Cyama cyama. Sha, uri umukonyine nanjye ndabibona. Abakonyine ni barebare, abakonyine mbese bafite ukuntu bitereye byo byonyine, ntabwo basa na kiriya gishejo ubundi cye mama wabyo yari agiye kwirukana. None se? We baguhemba y'ukuri mwana, baguhemba y'ukuri. Ese rata wambwiye, ubundi ukivuka uri umwana mutoya, wenda ugeze nko mu myaka 7, watekerezaga kuzaba iki? Ntekerezaga kuzaba umushumba. Ngo? Ubundi nkajya ngaburira neza inka. Ese warize? Njyewe se ntabwo nize, nagiye mu by'ubushumba. Mu by'ubushumba. Ntabwo wigeze ugera mu ishuri namba? Ubu umubare w'amafaranga baguha urayazi? Ah, ku mafaranga ho ntawayanyiba. Itariki baguhemberaho urazizi? Ntabwo bakiba. Rero ukamubwira inkuru muhungu wanjye nyine, nk'umuntu w'inshuti yanjye. Erega nanjye utandeba guca, mama yari yigeze kumbibirira kera mu biryogo hariya yigarambura, nanjye niberaho umushumba gutyo. Amaga data angaruje igiti ejo bundi ninywera inzoga. Rwose nari mpfa, yari yabuzeho gatoya. Urazi? Reka nkubwire inkuru ya nyayo. Naragiye njya bigeze kunkubita ngo ndajya kwiga sinsubiza ibibazo, sinkora iki, mbese ibintu byose urumva akabipfapfanya. Kambwira ibyo ashaka byose. Urumva rimwe nza kwitonda ngiye kwiga, pakira ubwenda bwanjye bwose bwose atabizi nyine. Hari umushumba bitaga hariya hirya Samvura, ndagenda nyijyanira mu Mutara. Jama, naragiye nibera mu Mutara hariya hirya mu Bigogo, ndaragira inka, ndaragira. Mbese uwo nkoresha nyine bamwitaga Varisi. Naje kuva mu byo kuragira, aza kuvuga ibintu byo kwayirandagira nkukamase, ibyo byarabangamiraga nanjye. Tanga gutya nanjye iyo nkureba mu kiraro ndabangamirwa mwana, ibise bikujyaho biranda, nanjye ndabyanga. Usibye nuko mama bababwira biriya nyine, nanjye ndabyanga. Byuza cya gishumba cyadahaga nk'ibi biganga. Nk'ibi. Adahikize ko mama ari we wazaga nijoro akirirwa ashyashyana guteka, agateka maze ngije kudaha ibiganga, agasuka mu mibyara, agakora n'ibiki n'ibiki. Reka nkubwire rero, ntabwo nakurangirije inkuru. Narabyutse njya kuragira, saa 9 zigera atari yazana n'ipura ya mbere ngo ndye. Inka narazicyuye natarwiyambitse, ndagenda nzishyira ku gikumba, ndazamuka kwa bosi mu rugo ku muhanda, ndamutera, ndamubwira ati: "Ariko bosi, mutunga abashumba mutabagaburira, bibaho? Bibaho koko?" Ange arambwira ati: "Icya mbere ni uko nkuhemba, icya mbere ni uko nkuha amafaranga." Nawe ati: "Se wabonye umuntu ukora utariye bibaho?" Mpita ngenda ako kanya n'imyenda yanjye nayijyane, ndavuga ati: "N'ubundi nimba mutashakaga no kumva cyangwa no kumpa imyenda yanjye, byose bijyane, mfite imbaraga zanjye zizama ibindi, zamaye ibyo zizama ibindi." Ah, ntabwo ukiri umushumba? I? Ntabwo ukiri umushumba? Oya, mama yangaruje inkoni, yazanye inzego z'imitekano zingaruza ibiti. Ubu nibera mu rugo, niberaho neza, ntariba. Ubu ndanywa amata ya mama, nta bindi. Ntago nyiri umushumba. Reka nkubwire rero, naragiye njya mpura n'umugabo, arambwira ati: "Urashaka akazi cyangwa ntabwo ushaka akazi?" Tiyari se kwa Valesi wavuyeyo? Noneho ati yanzanyeho ikiburi cyinshi, ndamubwira ati: "Wapi wapi, ibyo ntabwo mba mbishaka, ibyo njye ntabwo mba mbishaka rwose, ibyo nta nubwo njye mba mbyitayeho." None ndamubwira ati: "Sha baretse, kuko nafite niyo kurara, ngiye kugenda nkarara hanze kubona atasubira mu rugo." Ubwiraga rero icyo bita gukora, ugakoresha imbaraga zawe, urumva ukava mu kwirwa mu bw'inzererezi, kwirwa uboga mu mihanda. Erega ndabizi, Ndabizi nanjye mu muhanda habamo ibirara, ntabwo habamo abantu bazima. Ubu uri kwikorera udufaranga twawe. Ahubwo mbwira, wavuye iwanyu ubundi babizi? Njyewe navuye iwacu babizi. Babizi neza? Ubundi papa wawe yitwa nde rata? Yitwa nde? Ntabwo muzi. Ntabwo umuzi nawe nubwo uzi izina rye? Mama wawe? Nawe ntawe nzi. Wabyawe n'igiti none? Nabyawe n'igiti. N'igiti. Ewe, naho bigeze urancanga noneho. None se uri muntu ki, uri bwenge bwe, uri bwenge ki utazi aho mama wawe ukuntu yitwa, utazi n'iyaba, utazi no kuntu Aha! Cyo ngaho. Ndabafashe aha ngaha, niba mugomere nk'aya mabuja mwicisha inzara, ubu ngubu ngiye kubirukanisha ari njyewe.